Ndabasuhuje ikaze na none kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane abantu tubana umunsi ku wundi, mudahwema kunyereka ko mushyigikiye, muhari. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma wowe ugeze kwiyica n'ufunguye iyi video ukabona ni ubwa mbere, urakaza neza kuri Birakoreka. Abagabo muri iki gihe usanga imbaraga zo kubaka urugo mu gikorwa cy'abashakanye, intege zimaze kuba nkeya kubera ubuzima turimo butandukanye, gukora cyane ugasanga umunaniro ukabije wiganje. Ahangaha kiriya gikorwa ntabwo cyakunda utaruhutse neza, utariye neza, utitaye ku mubiri, cyangwa se rimwe na rimwe ugasanga n'ubundi burwayi burimo bitewe n'uko tutakibona umwanya wo kwiyitaho. Abagabo rero sinzi ko banabishobora ijana ku ijana, ariko mwagerageza nk'abamama mukajya mubakorera uyu muti ngiye kubarangira. Kiriya gikorwa niba kitakigenda neza ntuzamurenganye, nawe si we, ahubwo ujye umufasha. Niba ari abamama rimwe mugerageza, si uko abamama badafite imirimo, barayifite na myinshi cyane, ahubwo ni uko Imana yabahaye imbaraga zo kubitwara byose, yabahaye imbaraga zo kubikora byose kandi icyarimwe. Ufata ibitunguru ukabirapa cyangwa se ukabishyira mu gasekuru ukabisekura, ubwo urabikatakata kugira ngo ubashe kubisekura, cyangwa se ukabishyira mu kamashini kabisya. Impamvu mvuze uburyo butandukanye wakoramo igitunguru ni uko ubushobozi bw'abantu ntabwo bungana. Ubushobozi waba ufite rero ubwo aribwo bwose wabasha gukora uyu muti. Hanyuma ugafata n'ubunyobwa ariko bubisi. Ari umuntu urwaye diyabete wafata buriya bunyobwa bunini buba mu supermarché bubamo, ari arwaye wenda nka diyabete, uretse ko nayo ijya igira uruhare mu guca intege abagabo yo muri kiriya gikorwa, noneho akaba ari bwuvangamo ariko ubunyobwa butarimo isukari. Uragenda ukabubaza mu ma supermarché bubamo, ariko adafite ikindi kibazo wakoresha ubunyobwa busanzwe, ukabusekura ukwabwo, ifu ubonye ukayivanga na wa mutobe, navuga ko ari nk'umutobe wabonye mu gitunguru. Hanyuma akajya bifata mbere y'amasaha abiri yuko ajya kuryama, akabifata ukabimutegurira nko iminsi ine mu cyumweru, gutyo gutyo uko impinduka zigenda zigaruka akaba aribwo wahagarika kubikora. Cyangwa se ukafata tangawize ukayirapa ukayisekura, cyangwa se ukayisya uko wabona ubushobozi ufite bwo kuba wayikora, nayo ukayivanga n'ubunyobwa, birafasha cyane. Ukajya ukunda no kumugaburira ibiryo birimo tungurusumu. Ikindi kandi yaba ari umuntu ukunda kunanirwa cyane, ukamuba hafi ugasa n'umuturisha akaruhuka bihagije, ukita ku mafunguro yamugarurira imbaraga, bigenda biza ibintu bigasubira mu buryo. Hanyuma yaba ari n'umuntu ukunda navuga nko gupanika, ukunda guhangayika, ukamurinda kukimuturaho ibibazo bya bindi bimugonga, bya bindi bimurushije ubushobozi, ibintu bisubira mu buryo rwose, agasubirana ubuzima buzima, kongera kwitwa umugabo mu rugo rwe, n'ubundi ariko ntibiba bimujije kuba umugabo. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.